amakuru yakomeje kugenda avuga ko ngo KNC yaba yarigeze kugukubita. KNC yarankubise me. KNC yarankubise kera cyane. Indi story ndende kandi yarigeze kubivuga mu magambo make. So sinuka impamvu nari ntwaye imodoka ya Clem. Akuntu byajyaga bibaho nyine tukaba dufite imodoka za buri wese nyine. Rero aza kumpamagara ambwira ko harimo flash ya Patrick Nyamitari. Hari inama nari ndi kujyamo ariko bari bayigezemo hakiri kare. Nyuma ntigeze Patrick Nyamitari ko aza araje muha flash, ariko Patrick Nyamitari yaje avuye muri Tusker Project Fame, nibwo nyine nari nkimubona kuva yava muri Tusker. Subwo rero nafite ibintu byinshi byo kumubwira koko. Nsangagaranye n'umugabo ntazi. Nsuhuza umugabo ndi kwihuta cyane kugira ngo mpite mbaza Patrick Nyamitari competition, mfite comments nyinshi cyane zo gushyira ku maperformance ye nyinshi. And then can see mugiye ndamusuhuza ariko nyine focus yari kuri Patrick ahita nkubita urushyi ku kaboko. Nambaza nyine ngo uwungura nsuhuza utambere uwungu kuko akundi n'abantu benshi. Sasa nyine I'm sorry man, ndamwe ari kubyumva ibintu nari kubyumva utanankubise tu nyine ngira agashiha ariko utari ibya dani. So rero ndagenda njya mu nama twari turimo mpageze Tom Close nyine abona mfite gashiha ka danje ari ukuntu utishimye wa mudu yahinduka arambaza bigenzi bita mpita mbwira ngo wankubise nundi ibyo nana yankubise nsanga yahabyimbye tu Tom rwagukubise nubwo ndigukubise ngo tujye n'umunyereka tuba turagiye igihe niba ufite imyaka nka 18 tu deja wowe wari utaramenya n'umuntu ugukubise n'indi ntabwo nari muzi ngenda nari mfite imyaka 18 icyo gihe nigaga muri APAS I think nigaga muri secondaire kabisa sixieme hanyuma guma gakeya gutyo barahagurutse Tom Clement na David Bayingana yari ahari tuba turagiye ngo bagikora umuntu nkubise ndagenda nanjye ubwo bagiye inyuma nyine ndababwira n'uriya mutipe wambaye t-shirt y'icyatsi ngo ni KNC. KNC ntabwo muzi, ntabwo njyewe nari muzi. Ubwo nyine KNC rero yarangije tuvuga ngo namukubise nkanirakongera nkamukubise, sasa aho ngaho nibwo yankoze mu mutwe. Akazajya ambwira ngo urumva ngo wowe uransuze utandura ngo uranze ubu uranze. Sasa icyo gihe mpita nshaka kurwana. Baramfata baranjyana amaguru ajya akora hasi, banshyira mu modoka ngo ningende navuga ntabwo mvana. Alright, reka mbasuhuze kandi mbahe ikaze kuri Kasuku Media TV and of course njye ndi wa muhungu wanyu JJ Mubera, umuhungu cyane. Murabona ko ndi kumwe n'umusore aha ngaha rero ni Christopher, tuguhaye ikaze kuri Kasuku Media TV. Murakoze cyane. Amakuru y'iminsi Chris. Fresh. Urabona utuje cyane, kwa wundi bisanzwe mu minsi yashize hari ukuntu wajya ugira mu tuntu tw'amasoni ko ndabona. Bro. Niruka ryari. Byabaye amateka. Uri kumeruka kera cyane. Amakuru y'iminsi se nabona umeze neza nk'ibisanzwe. Ndashima Imana, ndashima Imana. Murarya ibiki ko mbona n'ubundi ubona ubwo abandi bahagaritse ibyuma n'ibiryo byose n'abana byose. Ubu ngabo ni abawe. Meze neza se bro? Sha ni fresh nanjye meze neza kabisa. Hari hashize igihe tutagufatisha neza ariko nabonetse nabonetse. Wabonetse ubonetse muri Mikasa? Mikasa ifite ukuntu yatumye mboneka. Hari ukuntu ugira gutyo iyo udafite proje ziri gutrendinga hanze ziri guha abantu. Hari ukuntu banumva rero nyine yego dukora ubuzima butuma tuba exposed ariko hari ukuntu guhora na none mu itangazamakuru uriya ngewe bitankorera tu. Biba ari sawa wa mugani iyo udafite n'ibintu bishyashya uri kubwira abafana. Wa mugani ugeraho ukibaza ikintu ugiye kuvuga bikagucanga. Topics zihoraho. Zihoraho biterwa na ba nyiri ubwite n'ibyo bashaka kugeraho. So ngewe rero akenshi kiretse nyine bibaye ngombwa ko nyine ngira ahantu ariko akenshi nyine ari ukuntu buriya ibintu nayo ugiyemo kera amenyo mfite imyaka 16 tuko mu spotlight yaje kumbana nyinshi nyine ndanumva nagabanye nkikorera indirimbo nkazisohora
Well, abandi bahanzi bo hanze cyangwa se abandi ba star bo hanze baba bafite ukuntu niyo baba batari gukora indirimbo ariko ibyo byose bagomba go keeping in touch n'abafana bagahora babere kutuntu dushya muri haso bari muri studio bayiwe kugira ngo bakomeze basabane n'abafana ariko wowe ntago ukunze kugaragara cyane mu itangazamakuru ntago ukunze kugaragara cyane kuri social media uconnectingana n'abafana ndabikora ku rwego rwanjye gusa ni ukuntu abantu badakunda buriya the process bakunda product irangiye so njye rero akenshi nkunda kwerekana product zarangiye sinkunda kwerekana ko ndi gushutinga cyangwa ngo nagiye muri rehearsals cyangwa ngo nafata nk'agafoto kamwe kugira ngo mbereke kuko nyine kuko biri kuba ntihari nka concern nicyo ariko muri strategies zikora nyine ntago biriya bintu bigiye binkorera cyane urebye biterwa nawe nibyo ushaka kugeraho nuko connecta na audience yawe ndaza kongera kugaruka none ku kibazo kijyanye nuko hashize igihe kinini utandukanye na management yawe Kina Music nyuma y'uko utandukanye na Kina Music imikorere yawe yarahindutse cyane mu buryo bugaragara kugeza ubu ngubu urimo urakora mu buhe buryo ko ibyo aribyo byose nawe urabibona ko harimo itandukaniro kuba warakoreraga muri label uyu munsi ukamuri kwikorana itandukaniro ririmo rero hari ibyo mubonera inyuma ariko hari niba biri imbere so iyi topic ni topic ntakunda kuvugaho cyane kuko hari ibyo mwabonaga hari n'uko byabaga bimeze ku buryo rero byatuma njya mu mizi ibintu ntari ready gukomeza kuvugaho gusa nta birenze bidasanzwe kuko nk'uyu mwaka maze ntakora nigeze kumara narasohoye hagati y'indirimbo yitwa ndakabya haciyemo umwaka wuzuye kandi nuko ahubwo wenda uba udashingiye ku mibare neza cyane cyangwa ngo ujye muri details nyine ubirebe neza gusa nta imikorere mu buryo of course yarahindutse kuko ntakiriyo ariko uburyo yahindutsemo ntabwo ari uburyo wowe wabona byasaba kuba wari uzi ukuntu n'ubundi mikorere hari yari imeze ibyo ngibyo biraza ntabwo ndi buze kwinjira cyane deep muri mu buryo imikorere yari imeze hariya ariko ibyo aribyo byose hari ikintu kiba cyabaye kandi abantu bakagira ibyo bakeka akagira n'ibyo hari n'ibyo wavuze muri kiriya gihe wagiye utangaza mu itangazamakuru ariko tuze kwinjira wenda ku kintu kijyanye n'imyinjirize nkeka ko kimwe mu bintu byatumye uva muri lebo wenda ari uko wumvaga umaze kuba ukeneye kuba wakimanajinga wumva umaze gukura wumva ko ukeneye kuba independent ibyo nibyo utekereza si nibyo ntekereza ariko ntago ndi kure cyane y'ukura bya ibyo byose kuko kure cyane y'ukuri rwose niba nta kintu kimwe kigeze bitangazaho biranabiye ko wancukuza ngo ngire icyo mbivugaho gusa nyine igihe cyarageze kontra irarangira buri wese akajya gukomeza akazi ke mu buryo bwe ibyo aribyo byose ikintu ushobora kuvugaho hari uburyo muri lebo winjizaga kuri pasenteji nk'uko n'ubundi kontrakiti wenda ibi bivuga noneho uyu munsi ukaba uri gufata pasenteji zose akaba ariwe uri kuzikubira gusa ku kijyanye n'imyinjirize uburyo winjizaga uri muri Kina Music n'uburyo uri kwinjiza ubu ngubu bihagaze bite of course nta hantu bihuriye kuko urumva ijana ku ijana ryanjye ryaradutungaga twese so ubu ngubu ni ririmo riragutunga wenyine nta hantu bihuriye ni ibintu en plus izina rigakomeza rigakura ekonomi y'igihugu igakura ngo n'amafaranga umuntu yinjiza agenda yiyongera nyine with time so of course nibwo ninjiza amafaranga agaragara nabonye warahinduye n'imodoka by the ferry station iriya modoka nkaho ntabwo ari iyanjye ntabwo ari iyawe imodoka yanjye ifite ibibazo natse papa wanjye imodoka ariko ntimuyerekane urimo urafite iya papa wanjye rwose ntabwo ari iyanjye byari byantunguye nyine navuga sebo ndebe byose ibintu birimo biraza wa mugana ariko nkabona mu buryo imyenda ariko n'ubundi narahinduye n'ubu ufite ubuhe bwa kuba rava fo byose Christopher nyine tugenda tuganira biraza kugenda ndashaka cyane kuza kwibanda ku hashize hawe uburyo wagiye ukora umuziki n'ibiki hari utukoryo twinshi twagiye tukuranga ngira ngo uraza kunyemerera ube openi twinjire hari inkuru yari imaze iminsi trending ngira ngo ntekereza ko ndumva no mu 2016 twigeze kubiganiraho
amakuru yakomeje kugenda avuga ko ngo KNC yaba yarigeze kugukubita. KNC yarankubise me. KNC yarankubise kera cyane. Ni story ndende kandi yarigeze kuvuga mu magambo mashye. So ari sinuka impamvu nari ntwaye imodoka ya Clem. Akuntu byajyaga bibaho nyine tukaba dufite imodoka za buri wese nyine. Rero aza kumpamagara mbwira ko harimo flash ya Patrick Nyamitari. Hari inama nari ndi kujyamo ariko bari bayigezemo hakiri kare. Hanyuma ntigeza Patrick Nyamitari kwaza araje muha flash, ariko Patrick Nyamitari yaje avuye muri Tusker Project Fame, nibwo nyine nari nkimubona kuva yava muri Tusker. Sugura nafite ibintu byinshi byo kumubwira koko. Nsangagaranye n'umugabo ntazi. Nsuhuza uwo mugabo ndi kwihuta cyane kugira ngo mpite mbaza Patrick Nyamitari competition, mfite comments nyinshi cyane zo gushyira ku maperformance ye nyinshi. And then KNC mu gihe ndamusuhuza ariko nyine focus yari kuri Patrick ahita nkubita urushyi ku kaboko. Nambaza nyine ngo ubungu uransuza utambere ubungu kuko kundi n'abantu benshi. Sasa nyine I'm sorry man, ndamwe ariko ibyo bintu nari kubyumva utanankubise tu. Nyine ngira agashiha ariko utari ibya dani. So rero ndagenda njya mu nama twari turimo mpageze Tom Close nyine abona mfite gashiha ka danje. Hari ukuntu utishimye wa mudu yahinduka. Arambaza bigenze bite mpita mbwira ngo bankubise. Nundi ibyo inama yankubise nsanga yahabyimbye tu. Tom bagukubise nubwo uri gukubise ngo tujye n'umunyereka. Tuba turagiye. Nari mfite imyaka nka 18 tu. Deja wewe wari utaramenya n'umuntu ugukubise n'indi. Ntabwo nari muzi. Ngenda nari mfite imyaka 18 cyo nigaga muri APAS I think. Nigaga muri secondaire kabisa. 6e. Hanyuma guma gakeya gutyo. Baba arahagurutse. Tom, Clement na David bayingana yari ahari. Tuba turagiye ngo bagikora umuntu nkubise. Ndagenda nanjye ubwo bagiye inyuma nyine. Ndababwira n'uriya mutipe wambaye t-shirt y'icyatsi. Ngo ni KNC, mu KNC ntabwo muzi. Ntabwo njyewe nari muzi. Ngo nyine KNC rero yarangije tuvuga ngo namukubise, kandi napfanye akamukubita. Sasa aho ngaho nibwo yankoze mu mutwe. Akazajya mbwira ngo urumva ngo wenda uranze utandira ngo ngiye uranze ubu ngiye uranze. Sasa iki gihe mpita nshaka kurwana. Baramfata baranjyana amaguru adakora hasi, banshyira mu modoka ngo ningende, navuga ntabwo mvana. Bivuze mu by'ukuri urebye imyaka wari ufite n'icyo gihe kubera ko KNC nanjye icyo gihe ibyo ari byo byose nzi ko KNC yari umuntu mukuru. Wumvaga wafata umwana cyane akawukubita. KNC ni imyaka afite ngo ninga ari kujyiye. KNC yari mukuru, KNC ni mukuru cyane. Nyine ameze nk'uko ntari ameze ubu ngubu, niko nk'uko yari ameze. Ntabwo nzi imyaka afite, ntabwo nzi ukuntu imeze, gusa nyine ibyo bintu byarabaye. Kandi nyine iyo umuntu agukoze mu mutwe Imana utitaye ku myaka nyine burya waserera tu. Wakihagarara. Kandi nyine bagirinze neza kumfata. Urumva bari abo bari bamuzi, bari bamuzi. Tubashe mbanshyize mu modoka nyine ngo nintahe nyine mbura uko ngira nyine. Uratuzi. Ngera aho nyine ndataha. Experience wa mugani urabona wari uri muri lebo y'abantu bakuru, niwe mwana wari uri muri Kina music kiriya gihe. Uvuga ko rimwe na rimwe hari imyanzuro bagufatiraga batari ukuvuga ngo bari kugufatira imyanzuro nka lebo, ahubwo nyine just kugira ngo bakumanajinge nk'umwana, bagufata nk'umwana. Nta buryo byakubangamiraga byo, basaga nk'abakurira. Sasa rero njye nubwo akenshi ibintu nabibaga ndimo, akenshi n'ahantu nigaga akenshi nabaga ari njye mutoya icyo kimwe, cyambaye imyaka myinshi, akenshi mba ninjye muto muri sosiyete y'abantu benshi duhuriramo. Ntabwo rero ariko nigize inacting, nanjye ntabwo nigize mera nk'umwana tu, ngira ngo warabibonye nyine. Hari ukuntu utaje n'umuntu n'ijana ku rindi tu. Izo credits nyine baziha abantu twabaga turi kumwe n'ibiki ariko se aho mviriyemo, kandi nabwo navuyemo ntari mukuru cyane. Nta myanzuro, ntabwo biragoye ko nkurira ikintu nta kigizemo uruhare tu. Mfite ibitekerezo, mfite impano, n'ikide special ubu cyaba cyabaye kuko cyatuma nyine mfatira imyanzuro ntabifitemo uruhare. Ni nayo mpamvu nyine music yanjye yabaga itandukanye n'iy'abandi, niyo mpamvu moves zabaga zitandukanye n'iz'abandi. Kuko ahubwo ni nayo karitere ihari hariya tu, byibura abantu bumvaga ibitekerezo byanjye tukabishyira no mu bikorwa.
Byose ni ibintu byiza cyane kuko kubera ko Kina Music niyo navuga ko twakomeje kuyibandaho cyane isa nkaho ariho mu rugo iwanyu mu bijyanye n'umuziki niho bakwexpose niho wavukiye so hari ibintu byinshi byagiye bibaho hari ibintu hari uburyo mwagendagamo bana nka mwanwe mumaze kumera nka famiye hashize igihe kitari gito utandukanye na Kina Music niki kintu gikumbura muri Kina Music biragoye n'umubwira ngo nacyo ngire ngo nubutinde ahubwo nuko nabantu kandi abantu turacyavugana tu ndacyabubaha nabantu tu kandi sinabatakaje Christopher niba utawire kuyo utatubeshye ni rya ruheruka kuvugana na Krema kuri telefone Yura ngombwa yubaye ngombwa turavugana nyine ni ryari tukire nani wa masashi zeni bari mu matani bari imisi ni bari amezi nagwashira nago nakubuka exactement ngo ni ryari ako yubaye ngombwa ko tuvugana turavugana nyine byo byose ubuse hashize nk'icyumweru kimwe basi icyumweru kirarenga Ubu mu bintu atandukanye kuba ko mbere mwabaga musaga nkaho muri kuri umunsi ku munsi twabaga dukorana n'abantu umuntu mukorana ari manager wawe mamuvugana umunsi ku munsi iyo mudakorana nyine of course bigo ntago ntago gusimwa muvugana icyo ahubwo gusa nyine ndacyamwubaha nk'umuntu twafatanyije gukora ibintu bikaba successful niyo bibaye ngombwa ngo nabikubwiye iyo bibaye ngombwa ko tuvugana turavugana ndetse twaranakoranye naravuye no muri Kina Music hari album na launchinze 2017 kuri Saint Valentin Convention Center hari indirimbo ziriho tukabisa n'abanje kujya kurangiza ndese utubwiye uko biba bimeze utubwiye ko wenda nta bintu ujya ukumburamo ariko uko ubana n'abantu mu gihe runaka cyane cyane ko wanabayemo igihe kinini hariya hari ikintu gishobora kuba cyarakubangamiye kikakubangamira kurenza ibindi kabisa kuko no mu muryango bijya bibaho bavuga ati mu buzima yari yigeze kunkorera iki kintu numva n'uyu munsi ntikijya kimvamo n'iki kintu cyaba cyarakubabaje mu gihe wari uri muri Kina Music sasa iki kintu kiramutse gihari hari ukuntu atari hano nakivugira nahamagara nyine abantu muri Kina Music nabibabwira ari ukuntu nyine akantu gashobora kuba kukubangamira ntabwo men hari hari famiye men hari ukuntu ahubwo se ni gute nabo ntabwo bakwemera kubangamira hari umuntu ubangamiwe n'ikintu runaka kitari gukemuka c'était plus que ça nyine tout byari famiye byari nta n'impamvu yari yari gutuma mbangamirwa bigeze aho ngaho ngo singende se na famiye tuvukamo turabangamirwa n'ikintu runaka umuntu kukubangamira kukubangamira ok bego barandutaga ego yari nje muto ariko hari respect hari imyaka tutarushanwaga myinshi hari imyumvire kuba twari dufite imyumvire dufite intumbero zimwe byatumaga nk'utwo duto tudashobora kudufata akariko kose kuko nyine wanavuga ikibazo ufite kitakwanga gukemuka nabirenze tu na yese ibyo byose hari memories hari ibintu uba wibuka uvuga ngo abantu twabanye mu bihe byiza yego nta n'izi bana zidakomanya amahembe nanone nk'uko natangiye mbivuga ariko ukavuga ati ugomba gushakisha ikintu kibi ubu nagiye ku kintu cyiza noneho ukavuga ati bana hari umunsi ntajya nibagirwaho amateka mvuga ngo igihe cyose iyo ntekereje Kina Music nibuka ko hari umunsi nigeze kwishima bitewe n'ikintu runaka cyari cyabaye twakoze amateka men twakoze amateka ntekereza ko ndi mu artiste wagize ku bintu mu artiste mukuru ageraho nkiri mutoya ndabwo nabaye mu artiste mukuru kandi nkiri muto mu artiste uri wagize izina rinini izina rinini nyiga muri secondaire na kim awards nagiye muri za kora na indirimbo zanjye zatwaye ibihembo na awards atandukanye hanze y'u Rwanda nitabira guma mfite imyaka 18 ukiri muri high school nkiri high school urumva ubu nakoreraga nabaye mu millionaire nanjye niga muri secondaire urumva nakoze tuwa yanjye ya mbere ku rwego rw'isi ku myaka 18 urumva nyuma yo kurangiza secondaire gato men nyine twageze ku bintu bikomeye cyane mu gihe gitoya ako kazi rwose twanakoze ntago nyine
niyo fondasiyo y'ibindi byose nagezeho n'ibyo nzakomeza kugeraho. Yes, ibyo bintu byawe uracyari umwana uri kwiga muri high school ufite abandi bana mwigana ufite uburyo ki ugaragara nk'umuntu ucecetse n'ubundi no ku ishuri wasaga nk'umuntu ucecetse ukagenda ugakora ibintu by'amahiti gutyo kumanaginga ishuri nahiti wabaga ufite icyo gihe byari bimaze bite ntabwo byari ibintu birenze menye rega nyine tu ariko n'intumbero twari dufite yari nini ku buryo nyine ishuri ryari mu byo nzakenera ntabwo ari bivuga ngo ni ibintu bigoye ngo ngiye gushaka ngo uburyo budasanzwe bwo kwitwara ku ishuri nari umunyeshuri nyine tu hari n'abantu batamenyaga bigitangira ndavuga ngo nuriya mujama wari ntugize kuza kundeba bavuga ngo uyu mupiti uriya murezi niwe Christopher ntagushoboka niba n'umunyeshuri mfite inshuti z'abanyeshuri ndi umunyeshuri usanzwe mu kigo tu nta kintu de special kabisa nta n'ibikabyo nabaga mfite ku ishuri bya bindi umuntu agenda ngo yambaye inkweto itabaho cyangwa iki ndaba umuntu usanzwe nyine umunyeshuri bugenzi w'abandi banyeshuri sometimes ani ibintu byabaga ku ishuri nigaga madivantiste bitoye ngo ko disaba byabaga samedi nta ngombwa mu nyine nkajya gupafominga muri eglise nk'abandi banyeshuri mera ukaririmba nyine indirimbo ziza ibana kabisa gusa nyine byageze kuba too much abantu ndibuka icyo gihe nigaga mu wa gatanu twe tugiye mu wa gatanu abantu bari baje mu wa mbere n'abantu bari baje mu wa kane urumva nyine bari bashya mu kigo ibana bakazajya birirwa nibwo nabaye umustari nyine nibwo nabaye umustari nyine abantu baje kundeba bakazagirwa muri classe ngira ngo ngaho gusohoka bikanje na uru ni urumva poromosiyo nshyashya zibaye ebyiri nibwo nyine ibintu biba byahinduye isura ibana yego tugeze mu gatandatu nyine nibwo noneho hari haje indi poromosiyo nyuma ya yindi wenda nkagabanya gusohoka ariko nyine niganaga n'abantu twiganye twiganye guturuka mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatandatu nta bintu byo kuvuga ngo uri umusitari uri kubazanaho urumva ni abantu nyine bambakingaga up cyane ibintu byose nkora bakamba hafi n'icyo gihe nabaga ndi muri za gumaguma bakaba imeyilizi y'ibintu bishyashya nyine urabona twiga informatike dufite ukuntu twakominikaga nyine nabaga nyine ndi on time nyine kubera abo tuso nta birenze nta kintu kidasanzwe kigeze kimbaho kubera ko ndi umunyeshuri ndi n'umuhanzi ni ukuvuga ngo ugiye muri gumaguma uracyari mu ishuri ukubise amahiti kuriya muri gumaguma mwakoraga tuwa twazengurukaga igihugu cyose muri gumaguma urabyibuka urakubise amahiti yose televiziyo ibitangazamakuru byose biranditse n'imikinishi kongera kugaruka mu kigo ubwo umwanya munini ntimwawumaraga n'abanyeshuri kuri sitori za performance zawe kurenza uko mwari kuwumara mwiga nabagiraga ku ishuri bari kunserereza ngo navuze gutya ngo interview ngo isoni zifite ukuntu zose ati wansereza abarimu umwarimu akaza akavuga ati mbere yo kwigisha akabanza bose ikintu tuzagenze gute tuhuko interview wonka yino bakanzana nyine bose ariko nyine nanjye naga mfite ibigambo apasi wera nayo n'agafamiye kanjye bafite ukuntu na directeur waho Semari men barambanye tu n'ahantu haremeze nka famiye cyikora bakagira impungenge ko kubera urumva charge nyinshi kwiga izo nshingano za gumaguma ama repetition menshi ama interviews menshi tuwa iyo bana weekend yavagamo ndushye fo nyine nka ariko nyine bakamfasha nkiga tu abarimu abayobozi abanyeshuri n'agafamiye na n'ubu ndacyari close cyane nka kirage nabo ibintu byiza cyane wa mugano ubona ko gumaguma twakoraga muri kuwa gatandatu twagendaga vendredi rimwe na rimwe tukagaruka dimanche yaho ukumva ku wa mbere rikaba ari ishuri umuntu ugifite umunaniro ari ishuri muri bisi babaga bari kunserereza ngo koze devoir yone abandi barira none amenye nabi none niba nzengerezaga none nabo ari ku ishuri arimereye nabi siko ari byo ubuza ukuntu nawe umuhamagara rwose ukamubaza niba amahomo akaba yayakoze neza nyine tu n'abahanzi nasanzemo n'abantu experience nziza nagize cyane rwose kuko uzi kuba uri guhura n'abantu nka ba Riderman kiriya gihe ari abahanzi bakora ama stage ya danje bafite ibigwi bikomeye cyane Patrick Boys
abantu bose nasanzemo bafite ku bari bakuru bari bakuru bari abantu bafite amazina akomeye cyane bari hambo ibyo ni kuvuga ngo ku ishuri narikumva ndi umuntu adanje gutese niriwe nyarayo y'amandi bajya amandi karagendanaga bisa abantu bakayuzura bari kumuhamagara twese twicumi twuzuye bose ibintu bibaho you know kandi ari hambo tuntu wagira ngo siwe ni ikintu cyiza cyane rero wamuganye na experience wabakuyeho cyane ko nkaba Redman ndizera ntashidikanya ko ari abantu watangiye kumva wowe wiga primaire ibana niga primaire Redman ba Medi ba PN ya na bahanzi navuga ko ari bo bakuru batangiye umuziki imbere tuciriza primaire aho ngaho tukishakisha ugira experience rero noho yo kujya guhagarara kuri stage zimwe nabo muhanga ni igikoro nyine none kitangaje nabaga ndi numufana tu ubwo ni numufana uri no muri competition ni competition nabo akaba kuri stage na sazde mane byari byiza tu ari ukuntu na experience nziza munesi wundi namwifuza guca mu kintu kimeze nka gumaguma munesi kizamuka akamenya kujeha audience nini akamenya kubana n'abahanzi bagenzi bacu buryo ari ukuntu njya mbona bisa nkaho bigorana ukabona nyine abahanzi bato bari nko gutuntu tubif tutari ngombwa kandi mbere audience nyine yo ntago nagutuka kugira ngo audience yawe sinshobora kuyibona ntago bibaho turero ari ukuntu nyine muragenda mugakupitana kuri stage man birisi yawe kabisa ukana ba aggressive kuryana ngo murazirana ariko mukavaho mani mukajya gusangira mukarara muri stories sometimes nk'abantu tuye nk'inyamirambo urumva amamodoka mwabaga mwasize mu rugo nta hantu mwasiga amamodoka kuri weekend yose muzayasange nanone atari inyamirambo twese tugatega nka taxi voiture imwe ugatahana tutahana bigenda dropping bamwe bamwe umwe muri mwe akavuga ati ndayishyura you know ari ukuntu nyine nyine ni experience umuntu wese yagakwiye guca muto ukiri kuri icyo kintu cya gumaguma ni iki kintu utekereza kuri gumaguma gumaguma ni irushanwa ryaje rizamura abahanzi benshi rizamura navuga urwego rw'umuziki nyarwanda muri rusange ariko nanone gumaguma ni irushanwa ritigeze rivugwaho rumwe cyane cyane n'itangazamakuru ndetse hari n'abahanzi bamwe nabo bashatse kuyishyira mu majwi aho ngaho ngira ngo twe dufite ikibazo kigira kiti gumaguma ni irushanwa ririmo gucisha amazi abahanzi kubera ko abahanzi babaga bakoze tuba mu gihugu hose abantu bababoneye ubuntu noneho ukibaza ngo ni kubera icyo umuhanzi akora album launch akabura abantu ati buriya abantu bose bari buze muri abahanzi bari buperforminge muri album launch ye bose abaturage barababonye muri gumaguma ntacyo bari bujye kureba ugasanga biri kuza nabyo bihombya bitaramo by'abahanzi n'icyo wavuga kuri gumaguma ni icyo kintu gumaguma yaje ifite concept itari mbi concept yayo ntabwo yari mbi ariko noneho hari ukuntu bari kugenda bahindura bitewe n'igihe gahoro gahoro kuko buriya uganiriye na bariya bantu bigize no kugerageza kugira aganiriye na bubu ari kugerageza gushaka ukuntu yakwishyuza abantu biranga hari ukuntu bagerageje kwishyuza abantu ariko abantu afite ukuntu hari akiri kare afite ekonomi yacu mene hari abaturage nyine abaturage dufite bacu bafite ubushobozi bwo kwishyura amafaranga ya konseri ni bake cyane ku buryo wishyuje udashobora kubona nka kwa kundi twaga dufite ibihumbi 50 by'abaturage rero music yacu kuko tutari twatera imbere bingana bityo ntabwo tugurisha direct ku baturage ahubwo tugurisha ku bacuruzi bafite product cyangwa services abo baturage bashobora kwa affordinga rero iyo ikaba yari imbogamizi cyane ku buryo nyine ushatse wabibyinterpreta uko ushaka gusa nanone ifite ukuntu hari ukuntu utankompara na buda tu cyangwa na Riderman kubera stile dukora zitandukanye kubera audience zacu zitandukanye ziba n'ahantu hatandukanye niyo mpamvu umuntu umaze gukora konsert akajya ahantu hamwe undi akajya ahandi hari ukuntu bari kugenda nyine babihindura byari no gutuma biramba kurushaho tu gusa nanone izo nzitizi nazo ndazumva hari kubaho nko kwicara n'abartiste wenda bayitwaye cyangwa se abartiste bakuru n'abantu basobanukiye music business ya music bakicara bakareba bavuga ati ni iki twakora kugira ngo iki kintu tugikomeze ndishobora ko hari kuvamo
ikintu cyiza kufatanya na EAP Bralirwa n'abo bantu. Yes, muri gumaguma, muri gumaguma wakoze ngira ngo wagiye muri gumaguma zirenze imwe. Wagiye muri gumaguma zirenze imwe, ariko ibyo ibyo byose mu turere twose twazengurukagamo muri gumaguma dukora amatora. Na kai karere wabo warageze mu kavuga ati hari umunsi hari stage njya itajyumva mu mutwe, hari stage y'amateka navuga ngo nakubise mu karere kanaka muri gumaguma muri twa zose twakoze. Eh bro, hari ukuntu kwera gumaguma nyinshi nagiyemo. Hari ukuntu buri hantu hafite kunambere special aho gwenda mu bihe bigiye bitandukanye. Nka gumaguma merutse Musanze. Musanze nakoze stage y'amateka kabisa. Nayibanjirije ngoma. Gicumbi ho noneho bro hahora hashya tu gicumbi hafite kuntu ariko se gicumbi hashya gute mbona hari population isa nk'ari ntoya bro gicumbi aba jeune menshi cyane noneho aba jeune nyine bizi kuntu bafite information bazi indirimbo on time yeah e gicumbi harashya mena hari n'inkambi none irimo abantu buri inkambi ni irimo n'urubyiruko rwinshi e rwana bro none abantu b'umwambi bo ewana baba bashaka kurya show nyine tunkari by'imikino byo kwirishwa show bapinda huye ahantu hose tu nagiye magira ama performances atandukanye ahubwo wenda mu bihe bye bitandukanye yes ka tuve mu byagumaguma tuve no muri ibyo bihe byashize noneho ahubwo twizire kuri mikasa Mekasa niyo ndirimbo yawe iri hit muri iyi minsi navuga ko ari nayo ndirimbo iri gutuma uyu munsi urimo kwiyereka abafana ugerageza no kuganira nabo Mekasa story yayo ihagaze gute ni indirimbo washaka kugaragaza mico Mekasa rero indirimbo yanditswe nanjye na Mico na Bernard Bagenzi na Element mwayanditseho muri bane turi bane of course ni 50% nini nkanyira ariko abo bose bakozeho kabisa cyane oya reka nkuri cyane cyane yikureho ariko abantu bose baramfashije cyane elements ni producer mwiza cyane ni producer mwiza cyane wita kuri details nyinshi cyane ufite ikintu ariyo ndirimbo nyine twakoze kabisa turavuga tuti boro turayihanye tu twari tukiri gushaka aho twahurira ariko nanjye ntabwo ndi afrobeat cyane ufite ka fusion ka R&B kenshi cyangwa se nkavangamo nk'akantu k'akizomba zouk ko turi gushaka aho duhurira rero none tuhabonye rero iwana tu biremera tu ngayo nguko naho ngayo ndirimbo yaturutse hanyuma Mikasa ni hari ukuntu umuntu aririmba hari ukuntu ubundi dushyiramo indirimbo turi kwaririmba amagambo melodi itafite amagambo rero hari harimo ijambo rigenda gusa nka Mikasa ngo duhita duhera aho ngaho turandika numva twari abartiste turi benshi tu ntabwo ufite ukuntu bitatugoye kutahise byihuta mu bakobwa navuga ko mama hanze nabonye yatangiye n'umuziki kera by the way kuko yatangiye umuziki imbere yawe za 2006 yari ari mu muziki ariko ni itsinda ry'abakobwa ryakoreraga umuziki wabo Musanze ryitwaga CNJ ibintu nk'ibyo ariko ni abakobwa batigeze bamenyekana cyane hano mu Rwanda kuko bakunze bari bafite management iri muri Belgique so bituma bamenyekana cyane muri diaspora kurenza uko bamenyekana hano mu Rwanda ariko ubu nibwo bari gusa nkaho bari gukora umuziki noneho wa hano mu Rwanda basa nkaho management yabo ntazi ubukuntu bimeze mu ndirimbo ya Mikasa wagiye wumvikanamo ijambo ngo umwana ibintu nk'ibyo ngibyo biteza ikibazo kuri uwo mukobwa ati umukobwa afite indirimbo yitwa umwana nawe uwo mukobwa ni Clemy umuhire ngira ngo ati ni gute Christopher yaba yanyibira terime akatangira kuyiririmba ati se ubwo ngubwo si byandi byo kumbonerana kobera ko afite hit kundusha bihagaze bite hari ikintu waba warigize ubitekereza icyo ngicyo cyangwa nta nubwo n'indirimbo binayize umukobwa simuzi indirimbo sinyizi iyo terime ni tema abantu benshi bakoresha ifite n'ukuntu atari ibintu ntaga cyo kintu nyine mfite kirenze muri Mikasa iri nahantu nyine bwo ni vibe umwana koko uri wese arabikoresha so ambabarire ntago muzi ni indirimbo y'isinyizi gusa yabona n'ibindi birenze ibyo ngibi birenze umwana akanayigumana ntabwo ibintu byatangiye gusa hari ubwo indirimbo yanyita nitwa gutyo ubwo twabwaga aragira ati yewe ewa ni gute terime ni njye wayizanye ntabwo bavuga ko ari we wayizanye oya we bro noneho nk'abantu b'Ubugande
bakoresha ibintu bakoresha cyane nta yihangane kabisa na agari yitu anwa amazi birashira nagari na nako abantu kuna bigenze yabo no kuna bigenze yabo bigenze ntizo nayigumane n'usundi nayigumane ibintu biranandenze Yes, Christopher, nyine ntugire tugana ku musozo se nicyo wabwira abafana uyu munsi wenda ubu the vibes ya Mikasa ni iki kintu uri kwizeza abafana kintu bwa abafana ni gisimene ngiye ndabashimira tu hari ukuntu namaze umwaka nini nakora bigira bimbana too much na ku postingira gafoto abantu bati turashaka indirimbo ntabwo ushaka amafoto bro you know tiba muri foto shoot indirimbo gusa nyine aho nyisoreye nyine nabonye feedback iri positive byatari bayakiriye neza tusuri nta kintu kimwe nshobora kubasaba ni ukubashimira kukuntegereza icyo gihe cyose yes rero ngira ngo ikintu cya nyuma twasorezaho hari akantu twigeze gutambikamo hagati twibutsa abantu ko KNC yagukubise uko wabitubwiye nyuma yuko KNC agukubise gusuhuza bambarira noneho ubu mwakoze mu bantu bareba uriya mugabo uriya mugabo reka tureke kumuvugaho no gusuhuza abantu bareba noneho nta kibazo nta Mana harukuntu nyine harukuntu rimwe na rimwe ikibazo kidaturuka ku bandi bantu ikibazo kiba gifitwe na ba nyiracyo so noneho kubera uko biyumva n'uko bitekereza bigatuma bashobora gutekereza ko basuzuguritse rimwe na rimwe so rero hari ukuntu icyo kintu udashobora kukirwana na cyo mu mitwe y'abantu icyo kibazo ntabwo ari njye cyaturutseho cyari kiri muri nyiracyo tu mbese nyuma y'icyo gihe ubu ngubu KNC mujya muvugana cyangwa mwarimu mwari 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 tujya duhura tugize kuguhurira nawe mu bintu bya PSF bya bikorera ku giti cyabo turi muri business z'ibizindi z'ibindi bintu nta nubwo yari ari makure nyine nuva ntabwo murongera guhura ngo mukiri ntabwo guhura nawe ngo tuganire ariko nta n'ibirenze ni ibintu byarangiye nuko itangazamakuru ryabigize ibyatanje cyane ariko buriya nyine urabona ko kubera ko washatse no gufayitinga bakagufata wazana niyo gukubisa amaso ahita akugendera kure avuga ati petara cyamfitiye umujinya kubera ko baramunyijije ikintu cya mbere ukuntu umeze kabisa ndakara ninzi kandi noneho narakara ntanzikangira tu yes reka tugushimire rero wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu ni kasuku media tv bari bakomeje gukurikirana twari kumwe na Christopher wakoze cyane nakoze cyane all right